Ikijigo Media TV, yeah. Tuzanye urwenya, umunsi wose n'ibyishimo. Kijigo Comedy, turasekeshake. Uwinjiye hano agenda anezerewe. Yeah. Ku mihanda, mu rugo no ku kazi, iyo tubuze umunezero tukaza hano rwose. Stories z'ubuzima iz'abantu basa Composé n'est pas accessible en ce moment. Veuillez rappeler. Ayi, ndabona itari gucamo se, ubundi ndabigenza utera? Nongere nyicishemo ndebe. Composé n'est pas accessible en ce moment. Veuillez rappeler. Hey! Ni Kijigo! Kijigo Media TV irajesha. Kijigo Media TV, yeah. Tuzanye urwenya, umunsi wose n'ibyishimo. Kijigo Comedy, turasekeshake. Uwinjiye hano agenda anezerewe. Yeah. Ku mihanda, mu rugo no ku kazi, iyo tubuze umunezero tukaza hano rwose. Stories z'ubuzima iz'abantu basanzwe tukazishyira mu rwenya, tukabasekesha cyane. Niba babaye, niba unaniwe, kanda subscribe. Mfite, hagarara nkubwire nyine. Ariko se sha, urareba kureba gusa? Ahubwo ndareba nka microscope. Urabona nicaye cyangwa ndyamye ku buryo umbwira ngo mpagarare? Ariko ubwana bw'iyi minsi bugira ubugambo. Nashaka kukubwira ngo hagarara hamwe nkubwire. Ariko n'ubundi nakubwiye ko ntaticaye, ubu simpagaze hamwe. Umva nyine, reka musaba akantu, twe kujya mu magambo menshi. Turajya muri ayo magambo menshi se tunyuze mu yihe nzira? Ariko se wa mwana, ibyo bikuta uri kuma nabigusabye cyane? Iby'iwanyu babatoza. Jamayi kosho, umbonyemo umufundi ku buryo nguha ibikuta? Ariko wa mwana, ugira umunwa wakunaniye. Unanira se wari wabona wikurura hasi cyane? Hari nakubwira ngo wumwaze. Umva petit, ndagukubita nongera kuzana ibyo bigambo byinshi. Jya umenya ko inkoko iri iwabo ishonda umukara. Ushobora kuzana ngo urankubite, nkahita nzana twamoshe. Umva petit, ngareka nkubaza akabazo kamwe. Wagiye kukabaza Google se cyangwa ChatGPT, uraza kumbaza iki? Umva, ngenda bizi ko nazo zitabisubiza izo mbuga nkoranyambaga uri kumbwira. Ahubwo banza wumve icyo nshaka kukubwira. Ni igiki? Ariko nizera ko kirimo amafaranga. Hoya, ni akabazo gato, ntabwo kakenerwamo amafaranga, ntukazajya ukaza ibintu ariko. Ikibazo cyananiye ChatGPT ni njyewe uri bugisubirize ubuntu? Erega wari umuntu, iriya ikaba AI. Niyo mpamvu ugomba kunyishyura, iriya ukabirebera ubuntu. Ngaho nyine, urashaka angahe? Banza umbaze icyo kibazo numve. Umuntu witwa Trump waba umuzi n'ahara? Uwo muntu ndamuzi wabo, ariko wabanza ukanyishyura kugira ngo njye kuhakwereka. Nyine nanjye nakubajije, urashaka angahe? Nyine nanjye ntago naguca amafaranga menshi kuko nakuzi. Impa nk'ibihumbi 20. Ye, none se uzi ko havuyemo isambu Nyagatare wowe? Jya kuyigurayo nyine nawe. Uretse gato, uretse gato, wagabanyije ibiciro basi tukumvikana. Erega aha ni i Kigali, basi amake ndi bukwake ni 15. Base petit, itonde nkukaraga 1000 ujye kwirira amandazi. Karya amabyi niko sha, urabona ukabona 1000 ntacyemera. Ubundi kankuhe 5, mfite deal ngiye gukina irengeje ayo ngayo. Ntayo nakemera. Kanigendere nyine, nakundi. Hagarara, hagarara nkubwire. Mbonye nakuzi, reka mfe kukugirira impuhwe. Ugiriye impuhwe amafaranga si njyewe, ahubwo tugenda uhanyereke. Harya ngo ni kwana? Ni kwa Trump, petit. Uranyishyura mbere rero. Ariko nyafite kuri telefone. Nanjye ndayifite, ntaribi ndaguha nimero. Wayumvishije ko yaje? Aro, harya Trump aho utuye urahazi mani? Ngo ntago uhazi? Ayihi, nese nta muntu uzi uhazi ngo ahandangiye? Ntaribi nyine, reka nshaka undi mbazi. Amafaranga yawe ngiriye, kumbe nta nubwo wari uzi aho atuye. We tuza, mfite umuntu ugiye kuhandangira. Ukaba uriye yanjye se? None se hano si i Kigali? Ndayariye, ariko ndi buhakwereke. Ibyo se njye birandeba? Wende kuramubaze. Utamubabashije nahita nkuha nyoko nkagusigira so. Nyoko se kari mu rugo wamukurahe? Oya, ubwo iwanyu ntiyahava. Ahubwo petit, hamagara ibyo uhamagara, umujinya utariyongera. Ni umujinya wanjye niwiyongera, ndagukubita hasi amabyara aho minara nirebera ku mugaragaro, nawe uraburiye. Man, wandangiye kwa Tarapa ngo unyuze hariya. Ndahabona. Sawa, urakoze kabisa. Kijigo Media TV, yeah. Tuzanye urenya. Wita wica we rado, ntabwo nari kuguhereza imbwati ngo naho uri bunyereke. Tugende. Ku mihanda, mu rugo no ku kazi, iyo tubuze umunezero tukaza hano rose. Stories z'ubuzima iz'abantu basanzwe tukazishira mu rwenya, tukabasekesha cyane. Niba babaye, niba unaniwe, kanda subscribe uhite useka, like na Ko imihanda ari ibiri turaca. Bakuroza ibisazi, sinakwishyura niwe uranyereka aho turi buce. Ahubwo ni hehe ko mbona diro zanjye ziri gupfa? Ariko se katambwiye ngo turaca naha se cyangwa naha? Imana niyibizi, nahangaha. Ariko petit, uzi ko usetsa. Ubu utangiye kubaza Imana ngo ni hehe uri buce kandi bahakurangiye ku mafaranga yanjye. Babuze warya shido nk'iza buruseli. Ariko nahangaha tuzamuka. He, tugende nyine. N'ibikorwa nyukuri k'ubuzima, abato n'abakuru bose barayikunda kuko dushira akanyamuneza mu mitima. Esha. Oya, ariko ni hariya hepfo twibeye, reka dusubire inyuma. Mana yanjye, kurangirwa n'abantu binanga uba yanjye urayariye rero ngo uragenda kuvuna amaguru. Ahubwo wowe witonda ibyo ukora byose, bakiriye n'abadakina. We ntugire impungenge, ngenda umukomisiyoneri n'aha baranzi bose. Ugira amahirwe nyine birakurokora nimba koko uri. Kijigo Media TV, yeah. Tuzanye urenya umuzi wose n'ibyishimo. Kijigo Comedy, turasekesha ke uwinjiye hano agenda anezerewe. Ku mihanda, mu rugo no ku kazi, iyo tubuze umunezero tukaza hano rose. Stories z'ubuzima iz'abantu basanzwe. Byanga byakunda ni ahangaha. Urabizi neza ko ari aha? Ni aha. Ni ahangaha rwose, komisiyoneri wa mbere ku isi ni aha. Aho nzi ko ari abakire se nkambona ahangaha ntasi? Iminsi se ntuyibona, wasanga bwaragabanutse. Umuntu winjiza miliyoni 2 ku kwezi? Reka muhamagare ahubwo ase. Tarapu, Tarapu we! Ese kandi uwo muntu uri kumpamagara ninde muri kino gitondo? Reka mbanze nzigaburire ubundi njye kumureba. Uyu ni uwa hehe unzaniye? Ni uwo kwa so. Ese sha uje kundeba utazi aho uje? Dore niyiseka bw'inzanye hano. Ahubwo Tarapu, wowe uzi ahantu aherereye cyangwa nawe ugiye kunkorera nk'ibyo nkoreye cyangwa abahangaha? Tarapu ni njyewe, ni n'aha ngaha mba. Nyakuba mu kuzimu wese, ahubwo wowe uri Tarapu? Keretse nimba uri kuvuga Zewe, naho njyewe nitwa Tarapu. Ntaribi nyine, murakoze, reka nze nkwere. Akusasa urareba. Ngenda bizi ko nazo zitabisubiza izo mbuga nkoranyambaga uri kumbwira. Ahubwo ubanza wumve aya. Karakira. Ninjye nanjye nakubajije ngo urashaka ngaha. Ninjye. Sha nyine.